Peti masisi vile anastatafili. Maiona? No, aibona ni zareka. Nizimi ndi mwereka. Ili peti masisi. Iya ni mwumvise. Inare za sarangu za tinza wa anwarenga maganina. Maganina nani? Maganani? Maganani? Boom. Ipeti masisi ni aguemo imbaga ingogo. Yinera amwe na leta na niwi kibyose bivanze. Iwo nakaga sozi bitango ni convention center. Manira rima. Nakugira munana. Anyora abantu babinera. Ariko handi wose aho bari barekeze. Abaturage barateganya impamvu ngana handi nkoni abantu bari mwera bakirira bakibyinjira bakakora ibyo bashaka. Urumva? Ahubwo abanyegoma nibo bago ariko ibyo bice ara basore barimo rwose hose hose ahanga ahamagaza ubutuvugana n'amahoro asesuye emba muruzi rwose ageza aho ngaho za nuro amazu yasenyutse ngeze zajya mita nuza hari akirurirwe amazu nayo batwiritse ngira ngo murabyiruka nuwo amazu ntarahagaruka ariko abantu batangiye kubaka ahandi aho ngaho muri za nuro abantu baragaruka Petima sisiyo ni wanda meyako wanda mikeze maunga. Na kilo liruga wanda wana hali. Oronga. Na za umu benchi, benchi cha. Iyo video na anda isi. Nuronyo uka dandana watulaga waka kukira watikireka ahari. Jitufitumundi mkutu shawara kusawara nura maoro kusiti. Kwa ara reni maoro kusiti. Kavijo. Kavijo maoro kusiti. Kavijo maoro kusiti. Kavijo maoro kusiti. Abantu baragenda kuva ejo mu gitondo kuzageza ejo mu gitondo kuva mu gitondo kugeza ejo mu gitondo nta muntu kugira ubwoba bajya kuryama kandi kubera ngo ibidibi oya kabyumva mu isoko ubundi wese ari gucuruza ugasanga umunzoga abantu bose bari gusangira nta bintu usanga mbese ntiwamenye ko habaye n'intambara ibyo ndi kukubwira nta kuntu usanga abantu bikekana hariya ntabwo ariko bimeze abantu baragenda ukarinda bucya umwuka ni mwiza abantu barasabana yewe bahagaze ahantu uwo bita karayiri yahagaze ari kubwira abaturage b'iki cyanga ko bazaza kumara abatutsi babyumva ako kanya kiri gukoresha inama abana b'impinja batangira gutera amazu y'abatutsi amabuye abwira ngo ntibabigiye kwabo aho narahagaze uhageze ndiyo niko gato karimo amahoro kumushuta ahari n'utundi twose ukabyumva abayobozi bose amoko yose ubungubu arakubwira ati nta muntu n'umwe wigeze agambirira kujya kwica undi leta yaradukoreshaga ariko ubungubu abantu bose bari kumwe none se ushobora kwemera yuko ntari nzi yuko abaturage benshi bahungiye ari amubwiza hari harimo n'ababahutu n'ababahunde n'ababandandi mbese bose ubwoko bw'agahumbi nyuma y'uko ayemvetura uye muri bice bya mweso na gicanga abaturage bose bakayikurikira abaturage bakagaruka n'ubu nongere nshimire mwese mukomeje kugenda mubana natwe mu makuru atandukanye tugenda tubagezaho umunsi ku wundi nk'uko mwagiye mubikurikira mu makuru tugenda tubagezaho muri iyi minsi turi kwibanda cyane mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ahakomeje kubera intambara iri guhuza impande ebyiri ni uruhande rwa M23 ndetse n'uruhande rwa leta itari yonyine kuko ishyigikiwe n'imitwe itandukanye irimo nk'abajenosideri bo muri FDLR hari interahamwe zo muri Wazalendo ingabo z'u Burundi SADC ndetse n'abacancuro ni intambara kuri ubu ngubu yakomeje kugenda ifata indi ntera abarwanyi ba M23 baratusatira ibice birimo Ngoma ndetse bamaze no kugera muri Kivu y'Amajyepfo ni byinshi bikomeje kuvugirwa hariya ku rugamba dore ko n'aba barwanyi ba M23 bakomeje kugenda bigarurira ibice muri ibyo bice rero tumaze iminsi tubabona bahakoresha inama zitandukanye ariko kandi n'ubundi muri ibi bice ni byinshi bigenda bihavugwa bivugwa ku mbuga nkoranyambaga birumvikana dore ko nk'ubwo ngubwo imbuga nkoranyambaga zitandukanye zishyigikira uruhande rwa leta ni ibinyamakuru bizwi neza ko byandikira munsi y'ubutegetsi bwa Kinshasa byakomeje kugenda bigaragaza ko muri ibi bice bigenzurwa na M23 abaturage batameze neza
ko abaturage basoreshwa cyane, abaturage benshi ngo barahahunze. Niyo mpamvu rero twahisemo guhamagara umwe mu baturage bo muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko n'ubundi wagizweho ingaruka n'izi ntambara, kuko n'umwe mu bazihunze. Turaje rero tumuhe ikaze, yitwa Manzibiri, ari hari mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Twahisemo kumwitabaza ngo aduhe amakuru ya nyayo y'ibiri kubera hariya mu bice biri kugenzurwa n'abarwanyi ba M23. Manzibiri, tuguhaye ikaze, twagira ngo dusuhuze abadukurikiye. Ndagusuhuje mugenzi wanjye. Yego, murakoze Manzi. Yego, murakoze cyane Manzi. Amakuru yawe, amakuru yaho ngaho uri byifashe bite aho ku rugamba? Maze iminsi tubona ku mbuga nkoranyambaga zawe ugenda uhashyira amafoto ndetse n'amashusho ugaragaza uko mu bice bigenzurwa na M23 ibintu byifashe. Niyo mpamvu rero twifuje ko wa muri make watubwira uko bihagaze hariya ku rugamba, amakuru yaho ni ayahe? Murakoze cyane, mukamushimire. Yego. Icyambere cy'ibanze njyewe, kandi maze imyaka 31 nagera mu gihugu cyane. Yego. Kuvuga ngo kuhareba gusa ani munsi numva mfite akajwi kenzi umenye ko nagakuye mu myaga mwiza ndi guhumeka wahandi wacu ubundi ngira ijwi ribitse yakosotse baratera urwenya ariko mu by'ukuri hano njye ntabwo nagiye iyi mirwano ibera njye nagiye mu bice byabaye ribarete dashyize kinini ibice byo muri za rucuruza nagiye njyewe nari mfitenderetse n'abaturage nari mfitenderetse mu baturage uko abaturage bacu babaye urabyibuka ko hari abaturage bacu bari barahungiye mu bwiza intera bamwe zarabavanye za mwisoza icanga barazabavuka mu bwiza ayo masite yose afite amateka nk'ariya gihe nagihungiyekeramo ikintu cya mbere cy'ibanze nakoze nigera iwacu ni ukurya ikigori cyokeje ntibumbura ikigori cyokeje ubundi iyo nabaga haba iminyogoto gusa ariko hariya nariye ikigori cyokeje by'umuneke ibinyomoro mbese imboga zivuye mu murima nk'aho ngaho ubunyogwe ndabanza kwanza ngarura ubuzima mbere y'uko najya kugenda nkajya kureba mu bice atembereyeho mu bice bya Bunagana bya Rutshuru na Gemuna Tongo nagenze iyo hirya za Bwiza nagenze za Gicanga nagenze za Burungu nagenze za Kirurijwe Petima Fisi za Nkuru hose narahageze abantu ntibazi ngo baranabyibagiwe uko intambara iba mu by'ukuri ni uko wenda nka natangira gushyira amavideo nyayo hanze abaturage bari kwihungira abaturage baragenda amanywa nijoro urumva kugeza ubungubu uko ibice bigenzurwa na M23 abaturage bemerewe gusohoka ndetse bakaninjira bajya mu bice birimo abagarenga abantu benshi barakubwira ati iyo tugiye mu gace karimo leta tuba tugomba abyuma ariko iyo tugarutse muri ibi bice byacu cyatumva turi amahoro abaturage barumiye barabana ibyamoko byagiye hasi abaturage barasabana tugeze muri gicanga hari amahoteli abantu baracuruza inzoga banywa nijoro ibintu byo kongera kuvuga ngo ngo abantu ngo bameze gutya na kuriya fake news iyo mbabonye ifoto na video na bibliye yeye kiwanja yego business kiwanja zirafuha abantu baragenda n'ubujya n'ubuza urumva imyaka irateye ahantu hose muri rucuru kugeza iyo hirya za matwi urumva rero njyewe mu by'ukuri ni umunyenga nagiyemo nta rugamba ruhari abantu ntibanamenya niyo bibera abasirikare ba M23 naho bahurira n'abaturage abaturage usanga bibereye mu byabo muri business zabo bisanzwe bo ibi nk'aba bantu b'abanyamakuru iyo abo baturage ba Kongo bahumukaga amaso bakamenya ibyo babeshwa
umwaka agenda kiva akagenda akajya kwibirera ijisho nkuko nabigenje abyumva haza ngaza nabanicaye haza ndi kwirebera n'amaso genda ngaruka mu gitondo kagenda gakaga inkari ankanywa amata kabanje kujya kugura ari mu dushashi no mu muzi ndagira ngo mubwire ngo iyo myumvire ishyira aho ngaho kitinjira kuko abatekereza abaturage bae amenya abasirikare bae mu metro abatekereza uko bitari pe abatekereza biturukanye na description ya guverinoma yakica ariko kandi n'abanyamakuru wenda mpuzamahanga bagenda ngo bagire ayo matsiko ngo bagende bajye gufata ayo makuru hari ibi bice bakontura uko bimeze ntutagira ngo mubwire ngo ibyo bice nakizwe mu mwumva ndatekanye njya muri amerika najya kuri sitasiyo nkagenda ndi nk'uko yabaguza umuntu ashobora kuba afite imbunda arakurasa ukuri kw'imana ntabwo mubeshye iyo ngiye muri amerika mba afite ibintu bibiri ndi gutekereza icya mbere ni uko niba polisi iri kwirukankana umuntu ngomba kuba ndi tayari kuva mu muhanda ko hari igihe baba bari kugenda kuri sipidi indege yonyine igenderaho ubwo rero abahungu ufite ubwoba niba ugutwara mu muhanda ukavuga ati se biramutse bibaye ni icya kabiri umenye uri bukura se bahagaze bose bafite imbunda ariko muri congo byibuze hariya duwi barakubwira ngo nana hano hari abantu babinera ariko ahandi hose aho bari barekeze abaturage barateganya impamvu ngana ahandi nkoni abantu barinywera bakirira bakibyinira bagakora ibyo bashaka urumva ahubwo abanyegoma nibo bagowe ariko ibyo bice ari abasore barimo rwose hose hose ahangaha aho mpagaza ubu tuvugana ni amahoro asesuye emba muruzi rwose none se manzi umbwiye yuko watembereye mu bice bike ya M23 yafashe ibyo bice wasuye ni ibihe ese ni uwuhe mwihariko niba wanyemerera hari ibindi bice watembereyemo wenda bigenzurwa n'ingabo za leta hari ibihari nashaka kukubaza umwihariko wabonye mu bice bigenzurwa na M23 ugereranyije n'ibindi bice bigenzurwa n'ingabo za leta ariko ubwo utabigezemo nta kibazo ni uwuhe mwihariko muri rusange wabonye mu bice bigenzurwa na M23 ibyo wabashije kugeramo ibya leta wenda mbihereyeho ntabwo nabigiyemo ariko naganire n'abaturage waganiye n'abamotari n'abantu bakora bizinesi bakakubwira kuko wenda vuba ngaha uzakora referanse ku mavideo nakozeyo uzabyumva abantu barakubwira bati ntabwo ibice bya leta uragenda ukaba utazi mbese icyo ubuzi ni uko wagiye ariko kugaruka aba ari hamwe icyo ni kibi icya kabiri ni uko imisoro buri bariyeri yose ugezeho bagusoresha urumva icya gatatu ni uko byonyine uba bazi ngo uba muri yenda za emuvetura ntabwo wahunze ushobora no gupfa babimenya yuko ari bi ibyo ni fagita zose zigize kandi urabona nko muri goma bambaza imitsi bari kwita abantu ku manywa y'ihanga bari kubica urabizi ko ejo bundi emuvetura yatanze imodoka nk'abantu batahe bari abantu bo kumugunga bose bakagenda ahubwo leta akaba ari batangiye ese ubwo ugashaka umuturage ureba abona leta imufitiye imbabazi kumurusha we wenyine bagafata ibisanzu bagahindukira bagatera mu mwami ariko iyo mfite ubuhere ababwiye ati mutahe n'imodoka zirahari abaturage bari tayari gutaha urumva amajyambere rero ati mu bice bya mfite urabimeze n'ikintu cya mbere nabonye yego hari imikorere abantu bari gukora hari amahoro urumva nakubwiye ngo nka Rutsiro amashanyarazi ntajya avaho urumva ntavaho niba ureba ntavaho ubyumve ntavaho ibyo twari tuzi ko rero hariya mu burasirazuba bwa kongo bidahari ahanini tunabishingira ku mafoto n'amashusho twirirwa tubona ko nta bikorwa remezo bihari kuko duherutse no kubona imihanda yari yarasibanganye mu ventura n'abaturage bakoresheje inama ngo bayisibure niyo mpamvu rero njye ubimbwirana bihakanaga reka dana nasanze mu bice barimo ari Rutsiro ahubwo ni urwo rugomero iyindi iri kurwongera bakoze imihanda hari n'imihanda nyine mishyashya bakoze ikiraro cyaracitse baragenda bakora indi mihanda mishya barafite imihanda mishya yemwe niyo za masisi iyo mihanda nibo bayikoze urumva rero njyewe
nyine namaze kugera hariya turo nyine ndahareba ndiba ibibaya birimo ibigori nk'ibya kiriya kibaya kijya aho bita ntuza kiri aho bita kiwanja hari ikibaya kinini ibirometero magana cyenda kirimo ibigori byinshi iyo videwo nayo ndayifite noneho ukaganira n'abaturage bakakubwira bati kireka ahari dufite ubundi buryo dushobora gusobanura amahoro dufite kuko ararenze amahoro afite amahoro ikindi cya kabiri cy'umwihariko nuko ubundi mu bice bya leta nta muntu ugenda umugoroba kubera ubwicanyi kubera kugira ngo hari izo muri emuvetuwa ariya kontorora emuvetuwa abantu baragenda kuva ejo mu gitondo kuzageza ejo mu gitondo kuva mu gitondo kugeza ejo mu gitondo nta muntu ugira ubwoba bajya kuryama kandi kubera ngo ibidibi oya urabyumva ikindi ni uko abaturage bafite disipurine ubu ngubu barakora umuganda ahantu hose hari isuku urumva hari isuku bakora umuganda abaturage babyishimiye usanga biha ahantu hose nanyuze wasangaga bakora umuganda yewe kuva muri ruti kugera iriya za masa kandi bikorera imiganda kandi ugasanga hari ibibazo bimwe na bimwe bakemuye ibyo bibazo by'imihanda mibi usanga bayitinze nk'amabuye ugasanga nyine abaturage bari kwikorera udukorwa tumwe na tumwe remezo barimo baratwikorera ikindi kintu hari amavuriro urumva abantu barivuza amavuriro akomeye nka hari urucuro rwose harimo n'abazungu urumva hari abantu baravurwa nta kibazo hari ahantu nageze muri rucuro abana bose bariga neza bafite amashuri ahandi hantu emuvetuwa hanini yabaza rero basenye amashuri muri za gicanga ijyanye n'abayobozi baho ahambwira ko oredi ari imishinga iri kuyasana ku buryo bwo kwagenda abanyeshuri bazatangira amashuri urumva ebana amahoro ni amahoro urumva ahantu hose nanyuze banyakiriza amaforomaje ziryoshye kubi z'iwacu nyine kuva igicanga kugera iriya za ntufu naje mfite umufuka w'iforomaje ibyo kuvuga ni byinshi ariko igikomeye muri byose ni amahoro hanyuma manzi ibiri wenda wagiye unabigarukaho ko ari amahoro ariko ni ukuvuga ngo ndashaka kubaza by'umwihariko ku baturage kubera ko emuventura mu minsi yashize twahoze tubona amatangazo yabo bavuga ko bifuza ko impunzi zitaha kubera ko mu bice byose igenzura amahoro arahari hanyuma rero ndashaka kukubaza nk'umuntu uhari wahatembereye waganiriye n'abaturage uhamaze iminsi ni iki wavuga ku bijyanye n'umutekano w'abo baturage ese ntabwo abasirikare ba emuventura baba bari hirya no hino ku buryo wenda byatuma abaturage bikanga ese abaturage barakora ibikorwa byabo bya buri munsi bate wabibonye gute muri rusange ikijyanye n'umutekano mu baturage kugira ngo wenda n'abadukurikira bari bamaze iminsi babyumva n'ubundi kuko twe hano ku mbuga nkoranyambaga tuvuga byinshi biba bigenda bitangazwa hari abumva ko ngo abaturage bo mu bice bigenzurwa na emuventura ngo barasoreshwa ntibatuje abandi ngo barahunze ukajya kumva ngo bamwe baricwa ni byinshi bivugwa hari abafatwa ku ngufu ngo byose bikozwe na emuventura wowe uri umuntu uhari wiganiriye n'abaturage bahuza utubwire uko wagiye utembera nabo bakakwakirana yombi bakaguha amata bakaguha foromaje wowe nk'umuntu uhari ni iyihe shusho waduha y'ibiri kubera mu bice emuventura igenzura mu bijyanye n'umutekano aha ngaha ni cyo cyangwa tugaruke ikiza ni uko nafashe amashusho menshi agaragaza abaturage bo ubwabo bari kwivugira yego bakavuga diferanse emuventura na guverinoma n'ubwo barakubwira bati twe nimugoroba nta muntu wagenda wavuga icyo ni icya mbere icya kabiri nta muntu niba unavuye n'umunsi ukaba ubyanye telefone iyo ntiri bugaruke urumva abagore barafatwaga ku ngufu umunsi ku munsi wari uzi ko muri emuventura ubu ngubu numvise ngo wibeshye ugafata nk'umugore ku ngufu cyangwa ajyana akabisuka
abo agaruka umva ngo ngo nabwo icyo ni igihano icyo gihano kikomeye bashobora kuguhereza mu ngabo za MV3 uko nabyumvise abaturage baravuze bati ubwiye ukagwete ushaka ngo umusirikare we kuzongera kumubona ugakora repinzumo abyumva yego rero hari amategeko hari igisirikare kiri disipline njyewe n'abasirikare baba mu bigo bagira ngo ni leta ya yindi imaze imyaka myinshi ikora abasirikare ntabwo babona ahantu hose urumva abibereye mu bigo byabo hariya kuko ntahantu hakubwira mbi ntahantu hari amahoro ntahamirwa ndi kwabera rero usanga rwose abasirikare abaturage bakora ibyabo abasirikare nabo bari mu kazi kabo ntabwo rwose ubona nka gitanga hari amahoteli uzabona ayo mashusho nagiye mfata nyine agaragaza ibyo abaturage bavuga hari abaturage bakubwira icyo nakubwira hora banyuzemo bayitewe na guverinoma yabo urumva umuturage barasaga bakavuga ngo tuzi neza yuko ufite inyebyiri amatawa zigamye turashaka amafaranga aya nayo nutayaduha ari inka turazica nawe turakwica urumva ufite ayo mashusho nta hantu emuvetuwa ihuriye na bariyabayobozi ba kongo urubingi rw'abayobozi ariko bamaze abaturage ntaho bahuriye umutekano ni wose abaturage barishyira bakizana noneho reka nkubwire ubundi kintu kidasanzwe mu ntambara mu bindi bihugu iyo ugiyemo biri mu ntambara yemwe no muri ukraine usanga bafite bafata abasore ngo bajye mu ntuza bajye mu gisirikare urumva ariko muri kongo wari uzi ko hari abasore batari mu gisirikare kandi bibereye mu buzima busanzwe benshi mu bice byose bigenzurwa na emu ventura ubu harimo abasore benshi ibintu bidasanzwe biba mu ntambara abasore n'inkumi urabyumva nanone ibyo wenda bikubwiye wagira ngo ndakubereka kuko nzashyiraho ntuza nzashyiraho ayo mavidewo uzayareba hari abasore benshi ubona bazagamye ese kuko umwe mu kiri hano bimeze bite urabona ati rwose kujya mu gisirikare cya emuventura umuntu ajya ayashaka mbese niba badahohotera abasore ngo bajye bari mu gisirikare ku mbuga niba bakeneye umuturage w'umugore bajya kumuhohotera bamushaka yiga urumva so aho nicyo kintu nabonye cy'umwihariko kubona abasore mu ntambara babiridegerebye rwose nta kibazo buri muntu akora ibyo ashatse ni ikintu ngewe kuri ngewe kitari gisanzwe ariko ntabwo mu bwiza ndahamagara abantu kuva videwo kuva ividewo abantu bose bareba bwiza twumvaga mu matwi ikindi kintu nakoze cyanshimishije ni ukunywa ku isoko nkanywera amazi ku isoko nyine ari kuva mu butaka munsi yo mu bwiza hari agasozi ka bwiza nyine munsi yaho hari ahantu hari isoko agenda nkanywesha amazi intoki kwa kuntu twabigendaga tukiri abana hari ibintu byinshi by'urwibutso nabonye imyaka iri ahantu bose abantu barateye barahinze mbese nta nzara iri mu gice bayoboye imyaka irahari myinshi urumva mu gihe mu bice birimo leta inzara imaze abantu hanyuma se manzi wari ugiye gukomeza nakubwiraga ntabwo ushobora kugereranya igice emuvetu iyoboye igice kirimo abaturage ba leta kandi nabwo barakubwira bumva abaturage bashishikariza abari iyumviyemo nabo ntibaze babona amahoro none se manzi aho mu bice wagiye utembereramo nta bwoba ntabwo mwumvaga amabomba aturika ngo mwumve urusaku rw'amasasu ibyanatuma wenda abaturage bataryama ngo basinzire cyangwa se ukabona bikanga mu bice muri rusange wowe watembereyemo ni iyihe mu mpeke ihari ndakubwiye ngo uretse kuba wowe ubizi mu mutima ko hari intambara iri kubera muri kongo hari nta n'ubwo wamenya ngo intambara ibera ku kindi ntabwo ngewe ngiye mubyemeza hasi nari numva gisasu nari kumuri kongo yego ndakumva urumva urumva ntabwo
ntabwo ushobora kumenya ngo intambara iri kubera he, ntabwo bikunda. Kubera ko abantu nyine nk'uko nakubwiye ni urujya n'uruza, abantu barakora bizinesi zabo, imodoka zihaza izindi zigenda, umumotari barakora bagakora bakageza mu gicuku, ntabyo wamenya ngo hari intambara. Ntabwoba ntabwo abantu baragenda amanywa n'ijoro, nta muntu n'umwe ufite ikibazo cyo gutembera muri yeneho hano ibicuku cyangwa amasi. Noneho se Manzi, ubwo ndagira ngo wenda turimo turagana ku musozo. Mu bice byahariya nk'igwa mu rugero, abaturage usanga hakiri ivangura, ugasanga bo mu bwoko bw'abatutsi barabagirira nabi, bakabashinja kuba ibyitso, bakabashinja gukorana ngo na M23. Mu by'ukuri ugasanga hari umutekano muke ku baturage muri mu bice wagezemo bigenzurwa na M23. Uhamaze iminsi, umwuka umeze ute mu baturage hagati yabo? Umva, umwuka ni mwiza, abantu barasabana. Njyewe nahagaze ahantu uwo bita Karayiri yahagaze ari kubwira abaturage b'igicanga ko bazaza kumara Abatutsi, babyumva. Ako kanya kiri gukoresha inama, abana b'impinja atangira gutera amazu y'Abatutsi amabuye, abwira ngo ntibabigiye kwabo. Aho narahagaze, uhageze niyo niko gace karimo amahoro kurusha ahari n'utundi twose, ukabyumva. Abayobozi bose, amoko yose, ubungubu arakubwira ati nta muntu n'umwe wigeze agambirira kujya kwica undi. Leta yaradukoreshaga, ariko ubungubu abantu bose bari kumwe. None se ushobora kwemera yuko hari nzi yuko abaturage benshi bahungiye ari amubwiza, hari harimo n'ababahutu n'ababahunde n'ababandandi, mbese bose ubwoko bwose bwagahumbye. Nyuma y'uko yumvetuye muri bice bya Mweso na Gicanga, abaturage bose bakayikurikira, abaturage bakagaruka n'ubundi bakongera bagatura. Ikindi kintu gitangaje, umuntu wese n'abanyatura ubu bari kujya hagarutse amahoro, bari gutahuka. Urumva, uwakoze icyaha justice igakurikirana, ariko abandi bose barabanye mu mahoro, nta by'amoko, nta by'iki, abantu bose babanye neza kabisa. Urumva, babanye neza. Usanga mu isoko buri wese ari gucuruza, ugasanga umunzoga baba abantu bose bari gusangira, nta bintu usanga, mbese ntiwamenye ko habaye n'intambara. Ibyo ndi kukubwira, nta kuntu usanga abantu bikekana hariya, ntabwo ariko bimeze. Abantu baragenda bukarinda bucya, urumva. Abantu babanye neza rwose, kandi naganirije n'abantu nanone, abantu uzagenda wumva ibisubizo by'abantu ku biti byabo, barakubwira ati abantu babanye neza nta kibazo. Urumva, nta kibazo rwose. Ngeze aho ngaho za Nuro, amazu yasenyutse, ngeze za Nyamitaruza, hariya Kirorirwe, amazu nayo batwitse, ngira ngo murabyiruka, n'uwo amazu ntarahagaruka, ariko abantu batangiye kubaka ahandi aho ngaho muri za Nturo, abantu baragarutse. Petima sisiyo niho wanamenya ko abantu bigeze bahunga, Nyakirorirwe abantu barahari, urumva. Na za Bukumyumbu benshi benshi cyane, urumva. Inka zuzuye za Tebero, ntiwamenya ko bazishe bakazimara, haracyari inka. Nubwo ubona yuko bigaragara ko inka zitari nyinshi nkuko byari bisanzwe mbere, ariko inka ziriyo, urumva. Nanjye ndavuye aho mbanyeye kunshusha. Noneho Manzi, ndagira ngo rero niba nakugoye, hari bimwe mu bice wibuka wagezemo, we wagiye utemberamo ukabona uko umutekano uhagaze, muri make ibice by'ingenzi wagiye ugeramo bitubwire, n'abadukurikira babonereho kumva ibice biri kugenzurwa na M23 kandi abaturage babayeho neza n'umutekano wabo ukaba usesuye. Wenda kimwe mu bintu abantu bibuka ni nka sarasiti, hari amabwiriza ahantu hari harahungimbaga abantu benshi, hari amavideo nakuyeyo, naho naganiriye n'abantu babakuriye n'uburyo ubuzima bwari bumeze icyo gihe. Nanshimira n'abantu babatabaye, kuko hari abantu bo muri diaspora babatabaye, icyo ibyo barabishimira, bazareba iyo video irahari.
abantu nje kuri nje aho narahantu hari symbolique nashakaga kugera abantu bo mu bwiza bakiriye abandi bantu bose baturutse hirya no hino aganira nabo aganira nabo ukuntu byatangiye nuko intambara yahereyeho nyuma emuvetu bikaza kubadefanda noneho abantu bose bakaza babasanga aho ngaho. Hanyuma rero Manzi, ndabona iminota isa nk'aho iri kugana ku musozo, ndagira ngo muri makeya nk'uko wahoze utuganiriza, yaba badukurikiraga barabyiyumvira neza kuri kuvuga amateka nk'umuntu, ntabwo ari amateka urimo uraduha amakuru nk'umuntu ko kuhazi watembereye ibice byose nk'umuntu wabibayemo, muri make nko mu minota ibiri cyangwa se itatu watubwira inzira n'inzira y'umusaraba, niko nayita, ni imyaka irenga 30 yose utagera kuri ubwo butaka bw'iwanyu kwa papa wawe na mama wawe na sogokuru na sogokuruza. Muri make nko mu munota umwe cyangwa se ibiri watubwira inzira yawe y'umusaraba n'abadukurikiraga bakumva uwo uri we. Murakoze. Njyewe navuke muri sidike, navutse icyo gihe ababyeyi babiri nk'uko kuri wese avuka, ariko nza kwisanga ko muri za 1992 icyo gihe twari turi mu Kigatoyi twahunze bwa mbere dungira tugaruka muri za ntumbi iyo n'ubundi imirimo yacu ari iri tugaruwe n'intambara z'abangirima barwanaga n'abahutu icyo gihe, ariko icyo gihe n'abasore bacu benshi babigwamo ndibuka abitwa ba kanyeshuri batongeye kugaruka icyo gihe bari bagiye gukumira abatemo ngo batatwica, ariko abaribo babi bitambo by'abandi kugira ngo abana n'abagore bahunge. Iyo rero muri za Sidikivu muri za Karenyi iyo mvuka nyuma natwe muri 1994 niho data wacu bamushimuse murumuna wa papa bakajya bamupima buhoro buhoro bamwotsa bakamuha inyama zibonaziri. Data wacu aho twamenyeye aho bamujyanye ko papa yari amaze igihe amusakije yaje gusanga ari etikerete isigaye yonyine, ariko n'ubundi tubibwirwa n'abatambira bavaga mu bwoko bw'abahutu. Nyuma rero twaje kumva ko bamwishe ko papa gusa yasabye ko yatanga inka bakamurekura. Nyuma rero twe twaje natwe gufatwa turafungwa njyewe na mama na papa. Papa ariko aza gusaba ko yaza nyine akaza kubaha amafaranga akagira mu rugo, nyuma aratoroka. Atorotse natwe turamukurikira, nyuma barongera baradukurikira twe baradufata baradufunga. Icyaha twanziraga nta kindi kwari ukuba Abatutsi, baradufunze rero bagiye kutwica turokoka hamana ari umuntu udutorokesheje. Uko niko twahunze nza kwisanga mu nkambi zo mu Rwanda kugira uteye ubwoba kandi umuntu atavuga iminota ibiri ngo azayirangize. Umwami rero nawo ngira ngo gahunga ubwicanyi bwa Mutende, ubwicanyi bwa Nkamira ko nabwo bwansaze muri izo nkambi, bica abantu benshi ku buryo ki yahamuka rwose ari ikintu tugenda tukabyumva. Rero kubona njyewe mbasha gusubira iwacu nkagenda nkagera ku butaka bw'igihugu cyambyaye, njye kuri njye n'ubu ntabwo nabyemera. Iyi misozi ndabyuka nkareba ibi birunga biri inyuma ya hano mu bwiza, ukareba ibirungu uhagaze hano muri hano ibunagana ukareba biriya birungu uko ari bitanu biri imbere yawe, ukareba uyu museke ubyuka ibirungu hari agace hari igihe kibuditseho nyuma kikagenda kiyoyoka gahoro gahoro, ukareba amata ari kuva munsi y'inka, ikigori kiri kuva munsi y'urugo, ni ibintu nari meruka byari mu nzozi kongera kubibona. Urumva rero nkaba nshobora gushishikariza abantu bose batwumva ngo koze y'umvetura ni nobre, ni koze yo kurengera abantu n'ibintu, kandi koze yongeye gushyira abantu hamwe bakongera bagasabana. Ngira ngo muri kubona mu mavideo menshi ari gucicikanywa ku mbuga nkoranyambaga abaturage, nabonye ejo General Baudouin ahura n'umwarimu wamwigishije ahura n'abakorerwe bo ku ishuri, ni ibintu bidasanzwe. Ntabwo ibintu uri kubona ushobora kubibona ahantu Leta iyobora, ntabwo bikunda. Ntabwo bikunda turi kugenda igasetinga ibisasu mu mpunzi ikabarasa kugira ngo ibone uko ibeshya ngo mwemwe turarasa mu mpunzi ari abaturage bayo. Iyo ni politike bwoko
politiki yo kumara abantu babyumva rero nge navuga nti yasharamye ushaka wese rwose ahubwo abantu nibareke kuba biza kure aze bagira iwabo urumva abasore bazabakira neza kandi hano ibunagana na rucuru na zamasi hari abantu bafite rwa rukundo rw'umwimerere bazabakira ubuzima bwawe nuhagera ntabwo uzongera kubuko uko waje bumeze buhinduka ubwumva urabyumva numva ari icyo nagushere. Ok, noneho Manzi, ntabwo uri umuvugizi wa M23, ntabwo uri umusirikare, uri umuturage bisanzwe aho ngaho, ariko ibyo ari byo byose uri umuntu ukurikiranira hafi ibibera aho ngaho iwanyu, uri umuntu wagizweho ingaruka nabyo, urabizi kurusha benshi badukurikiye. Muri make rero ni iki kugira ngo n'umuntu uza kudukurikira nacyo agira amahirwe yo kucyumva, ni iki mu by'ukuri M23 wirwanira, ni iyihe mpamvu yahisemo kurwana, muri make. Ntekereza ko ikinshi cyagiye kigarwaho mu rugendo rwanjye abantu nanjye basa nanjye cyangwa se byatangira abantu muri rusange bityo abatutsi gusa icyo gihe navuga yuko abantu nkatwe ntabwo bari bemerewe kuba muri Congo ahubwo kwitwa inzangano zo kukwanga abantu bakagenda bakajya mu buhungiro tukaba tumaze imyaka 30 irenga ntabo nta gihugu tugira turi abasitetirese abandi basigaye mu gihugu nabo bakicwa buriya hari ikintu abantu batajya bagaruka ngo batekereze batitekerezeho neza buriya jenoside twakorewe yo kwicwa hari jenoside ikomeye navuga ngo y'ubukene uzi kugira ngo abaturage uhunge umwe azawuzisige mu kibuga inzu isige imyaka isige yeze umuntu azayisarure wongere ugaruke wongere utangire gushyashya nanone akwirukankeho abisigarane wongere ugaruke ubwa gatatu bityo uzi ko ari ko twabayeho muri Congo kuva independance yabo kugeza na n'uyu munsi imyaka 60 ishize kuko ngo twebwe no gutora hari igihe Congo yabyukaga mu gitondo ikavuga ngo ntabwo mwitere siporo kuko nta nationalite mufite kandi natuye bwa mbere kuva mu mwaka mfite imyaka 35 babyumva ubwo se ubwo ni buzima bwoko uzi kuba utitorera umuyobozi ngo kubera yuko icyaha wakoze ngo ari ukuba umututsi rero ibyo byose mu mpamvu yo mujye tubirwanira ni ukwishyira ukizana kw'abantu bo muri Kivu babyumva n'abakongomani muri rusange kugira ngo umuntu nkanjye abone ijambo niba nshoboye kuyobora nyobore niba nshoboye gutora tore nta muntu ubimbujije kubera uwo ndi we urabyumva akaba rero n'ayo masezerano nyine wumva ya M 23 nyine yabaye muri 2009 harimo ibyo bavuga yuko ari ugushyiraho nyine polisi yumva igiturage nyine abaturage batuye muri noro hakabamo kuba intore kivu bavanaho intera hamwe kugira ngo abantu bacu ze guhabwa ijambo ngo abantu bacu baryamurwe ntahe zijya iwabo zishobora gukora zikore zicirwe imanza hakabamo na kiriya cyo gutegura no kudeveropa intore kivu kubera ko yazajwe n'intambara mu gihe cy'imyaka itanu ariko abasore bari muri za emuvetu bonyine baharaniye kugira kwizana kw'abaturage bo muri kariya karere bahabwe gusigara muri kariya karere nyine kugira ngo babashe kubakingira umutekano bizigihe kakabaye amahoro yonyine asesuye ubwo rero ibyo bizwi ariko wenda kugira ngo tugere aho ngaho nuko wamenya yuko habayeho ubwicanyi butaraguka mbese icumu n'indi itatwunamukaho kuva independance yaba kugeza na n'uyu munsi uhereye mu ntambara ya za kinyarwanda muri za 63 ukageza uyu munsi icumu rituri ku mutwe nta nubwo riri iwacu gusa wenda muri noro no muri sidi kivu rirahari yemwe n'abandi basa nabo natwe bitwa abahema nabo icumu rirabunamiye ubwo rero ukareba ukavuga uti ese ibi bintu bizageza ryari abasore iyo ubonanye n'abakobwa nabonanye n'abakobwa b'abafurika bakubwira ati twebwe twarahingaga ariko ntitusarure undi muntu akaza agasaro asigera aho ndavuga ni ibi mbivuyemo ngiye guharanira ko
twese ukizana nanjye nkabwira amahoro iwacu ukabyumva rero nta kindi yavuze tubirwanira twe si ibyo ngibyo byo kurekupera amabuye bajya bavuga si ibyo kurekupera uburere oya ibyaba gisegete yabyumvise akaba yarazanye n'amahoro akakumvikana n'ubu biba byararangiye ariko bakubwira yuko igihe cyose abantu bacu batarishyira bakizana gutahuka kw'impunzi kutarabaho abantu bakagira amahoro ari amatagisi atagira uko ameze akavaho buriya bwicanyi buri muri gombo no kureba umuntu ari kubyuka mu gitondo bakamwica bakamurasa mu modoka cyangwa ari kubwira gute mukavaho icyo gihe cyose emuvetura ntabwo yenda kukubahereza gutuma byongera kubaho mu gace iyoboye ako rero njyewe nkaba numva ari ikintu gikomeye kimpereza nanjye moral obligation yo kuvuga ni international community tugomba kuyishyiraho pureshya kugira ngo ibashe kugendera mu buryo emuvetura yifuza kugira ngo abaturage bongere basubizwe ijambo rive kuri kariya gatsiko k'amabandi kari Kinshasa kabakunda niko navuga kamaze abantu babyumva ndumva aricyo navugaho Banzibiri rero uri umuturage waho ngaho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni imyaka irenga 30 nk'uko wabitubwiye yarishize utagera mu bice wavukiyemo udatembera mu bice birimo abavandimwe inshuti n'imiryango yawe uyu munsi rero wahageze watembere natwe uradusangije utubwiye amakuru yuko ku rugamba byifashe mu bice mu Ventura wayigenzura ni nayo yari main topic nicyo cy'ingenzi twashakaga ngo tuganireho tunabigeze ku badukurikira watuganirije rero muri make uduhaye isura abaturage by'umwihariko abadukurikira ni abanyarwanda ari abaturage benshi badukurikira bari hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo dukurikirwa na benshi babarizwa muri diaspora bumva ururimi neza rw'ikinyarwanda abarundi uduhaye amakuru y'ukuri ndagushimiye rero kubw'uyu mwanya waduhaye urakoze cyane ariko mbere yuko ngenda nashakaga kongeraho akantu ntantunguye urabona iriya parike y'ibirunga yari yarabaye nyabihanga ndetse bashimutiramo abantu uzi ko nafashe amavideo abaturage bari urujya n'uruza muri iriya parike y'ibirunga bahetse inkwi abandi amakara ariko amakara niba yavaga kure ntabwo bakitema ariya shamba abandi bahetse ibicuruzwa bitandukanye nyine bari kuva za tongo baca muri iriya parike y'ibirunga ndetse narumiwe kuko hari abashimutiraga abantu sibuze benshi ku munsi urabyumva ni ikintu cyantunguye abantu bagomba kwishimira ko ahantu bari abasore bari hari amajyambere pe kandi urabona ko hari n'ubuzima ejo hazaba hameze neza urumva gushimira murakoze cyane Manzi Bibiri buriya n'ubutaha tuzongera tukuvugishe wongere uduhe amakuru tukubaze no ku zindi ngingo uyu munsi twashaka ngo utubwire ibijyanye n'umutekano mu bice bigenzurwa na M23 kubera ko hari hashize iminsi ku mbuga nkoranyambaga bavuga ibintu ubona ko mu by'ukuri bihabanye n'ukuri duhitamo rero kugira ngo tuguhamagare uduhe amakuru yizewe kandi y'ukuri amakuru avuye ku isoko murakoze cyane Manzi Bibiri